Reka duhi jambo na James Munyandinda nawe agira icyo avuga kuri icyo kibazo kuko niba FPR yaritwaje yuko ngo ije guhagarika genocide yakorewe abatutsi ngira ngo yateye genocide yakorewe abatutsi tari yabaho cyayiteye ukunze no kugisobanura cyane iyo uhawe ijambo ariko ubu ngubu noneho General James Kabarebe we arategura indi genocide aho avuga kurasa ngo kurashisha imbunda iremereye kurusha izindi ngo kugira ngo ube eshuwa yuko ngo uwo muntu umurangije uwo muntu kandi avuga bwana James Munyandinda yewe yabivuze ku buryo bwumvikana ni abahutu yavuze guhera ngo bahunze igihugu mu 1994 ntabwo ari abicanyi ntabwo ari abahutu bicanyi ntabwo ari we yavuze kuko ntabwo ari ibyo ntabwo ari abo ntiyabavanyemo abataricanyi ntiyabavanyemo yavuze ko ngo ari abantu bose bahunze igihugu mu 1994 ngo ndetse bafite n'abandi ngo bari mu gihugu ngo bafite nabo iyo ngengabitekerezo urumva ni urwango rw'ubwoko kubundi amagambo y'umujenerali w'ingabo umujenerali mu ngabo ibyo bintu ntabwo bifite uburemere bukomeye bwana James Munyandinda murakoze cyane muvandimwe Simpunga jewe nabyumvise ibyo Kabarebe yavuze ariko nkuko njye nkunda kubivuga biriya n'uburozi ku gihugu cyacu babatanga mu rwego rwo koza ubwonko kandi bahembera genocide yo nagira ngo mu gusubiza ikibazo cyawe ngisubize mu bice bitatu ndagerageza kwihuta nubwo bitoya ndakora uko nshoboye ikintu cya mbere ndagira ngo mbanze mbwire aba bana bacu urubyiruko rwa ARG abana ntabwo bakaba ari impfubyi uyu munsi iyo Paul Kagame na James Kabarebe na Charles Kayonga batica amasezerano ya Arusha ngo barase indege ya Perezida Habyarimana aba bana bakabaye bakuze bangana uko bangana bareba ababyeyi babo bakaba bareba mama babo ba papa babo nta kintu cyari gushimisha abana ba ARG kurusha gukurira amaboko y'ababyeyi babo nk'abandi bana bose so birabaje kumva umuntu w'umujenosideri nka Kabarebe yihandakaza akajya imbere y'abana bato nk'aba b'urubyiruko akababibamo ingengabitekerezo ya jenoside amacakubiri kubera ko barimo gutegura intambara y'amatsibugu babatumye mu biyagaciro mu Burundi n'amavuta yo muri Uganda kugira ngo babone uko n'aba bana bakitse ku icumu batsembatsemberwa muri iyo ntambara hakazabura uzabishyuza impamvu bicishije ababyeyi babo ariho batutsi bari mu gihugu imbere muri 1994 bakazabura n'abo bahutu babuze aho muri 1994 bishwe bicanywa n'abo batutsi bicwa n'abakomando boherejwe na Kabarebe na Kayonga na Kagame babahagarariye kugira ngo izi generation yacu abantu bo muri icyo kigero cy'icyo gihe twariho kuko turimo gukura abenshi bishwe baguye muri genocide baba bahutu baba batutsi noneho n'urubyiruko rukomoka rwakitse ku icumu ry'ababyeyi babo bishwe na Kabarebe na Kagame n'interahamwe ibintu nagira ngo byumvikane neza iyo tuvuga ko nagira ngo mbisobanure nibura mu ncamake kugira ngo kuko nge ndabwira aba bana ndabwira abanyarwanda b'abahutu n'abatutsi bari hanze n'abari mu gihugu imbere babyumve neza ikintu cya mbere ingengabitekerezo ya genocide ni iki ingengabitekerezo ya genocide ni uburyo gucengeza amatwara agamije gucamo ibice sosiyete runaka sosiyete y'igihugu cyacu tamvuge no muri context y'u Rwanda
agamije gucamo ibice abanyarwanda, agaragaza ko abanyarwanda igice kimwe ari baruharwa, ari baruvumwa, bagomba kwicwa, bagomba gukurikiranwa niyo bahunje igihugu bakicwa, bagahera nk'ifuni. Ibyumvikane, iyo ni ingenga bitekerezo ya genocide. Uyu munsi turimo kuvugana namwe. Kuva mu 94 Kagame yigishije urubyiruko arubeshya nkana we na Kabarebe we na Kazuke yuko abantu bahunze igihugu ari interahamwe, abahutu ari interahamwe. Ibi ndagira ngo byumvikane neza, urubyiruko rubyumve neza rw'u Rwanda. Twebwe twahoze muri FPR, ndetse jubwanje ndi mu bantu bacungiye Kagame umutekano kugeza ubwo nahunze igihugu ejo ndi muri 2008. Kabarebe turaziranye kurusha nuko aba bana agiye gusura bamuzi, kuko bamureba baje imbere. Gitwara abana gaturi tukiranwa, tukarara ahantu hamwe, no kuvuga kumara imyaka 17 turara mu cyo twakuta mu kampu imwe. Urumva icyo nshaka kuvuga? Abana ryango bumve neza yuko kubabwira yuko abahuta ari interahamwe ko atari byo, iki cyonyine kibanze cyumvikane. Jyewe ubwanjye nanga interahamwe urunuka, kuko zafatanyije n'abakomando ba Kagame boherejwe na Kabarebe na Kagame na Kayonga batsemba abatutsi mu gihugu. Ibi byumvikane, batuma abana urubyiruko rwa ARG rukura ari imfubyi. None ababahekuye ari bo Kabarebe, ari bo Kagame n'agatsiko kabo barimo bashaka kugira ngo bababiyemo urwango rwo kwanga impinja z'abana bavukiye hanze b'abahutu batazi n'u Rwanda, batazi niyo biva bikerekera. Abana bavukiye muri Congo, muri Zambia, muri Malawi, muri South Africa, muri no muri za Mozambique n'ahandi hose, numvise kabare bimurya cyane ngo basigaye ngo ubakontrola economy z'ibyo bihugu ngo abahutu bahungiyeyo. We abita ngo yanga kwatura kwa n'abahutu ku kazi yuko ngo avuze abahutu ngo abayatuye ko ari ubwo bwoko. Ninde utabizi ko kugeza n'uyu munsi Kabare batajwa kuvuga yuko abahutu biciwe muri Congo ari uhagarikiye icwa ryabo muri 1996 kugeza muri 2000 kugeza n'uyu munsi nashaka kuvuga ko abahutu bishwe byagombye kwandikwa muri mapping report berekana yuko ubwicanyi bakora ari genocide. Urabyumva? So ibi ngibi rwose abanyarwanda babyumve neza. Aba bana ndagira ngo tubabwire basobanukirwe n'urundi byuko rusobanukirwe hanze tumaze guhunga agatsiko kabicanyi k'aba genocideri ka Kagame. Hanze dufatanyije n'abahutu n'abatutsi b'inyangamugayo bakunda u Rwanda. Nta muntu ukunda u Rwanda ugomba kwishimira kubona umuntu w'incakarafu, navuga ko ari n'incakarafu umena maraso y'inzira karengane. Byose mfite ukora amwita ko no kwita Kabarebe ngo ni generali, hari igihe bintera ubute. Urabyumva? Kuko nta generali wishimira gukorana n'umujenosideri ngo batsembatsembe abatutsi, batsembatsembe abahutu, nibarangiza ubwicanyi bakoze ngo babwitirire abandi. Urabibona? Aba bana bagomba kumenya yuko twashyigikiwe n'ababyeyi babo igihe twateraga u Rwanda muri 90, igihe twazaga mu Rwanda dushaka ko ababyeyi bacu bataha bava mu bunzi bamaze imyaka 30. Twashyigikiwe n'abahutu bari mu gihugu imbere n'abatutsi, twashyigikiwe n'amashyaka yari mu gihugu imbere. Ayo mashyaka agize presiyo yo kwiyeta ariyo Habyarimana. Aya mashyaka hamwe na FPR yo yakoreshaga n'imbunda byatumye Habyarimana yemera byose byo twasabaga. Twashaka abatutsi n'abahutu bisanzura mu gihugu cyabo bakagira demokarasi, bakavanga mu butegetsi, bagasangira ibyiza by'igihugu byose. Ibi byose abana bagomba kumva yuko, kubyibutswa yuko
byarenzweho nkana na Kagame yica Byarimana ziyuko umwuka mwe wari mu gihugu wagomba kurikirwa n'amaraso yagombaga kumeneka kubera uburyo igihugu cyari kimaze hafi imyaka ine kiri destabilize kiri mu ntambara kandi banwa bavuga ngo n'abatutsi bateye bashaka kwambura abahutu ubutegetsi uko kwari ukuri ntabwo byari guca hirya uko ari ukuri nuko byari bimeze twashaka ubutegetsi na Byarimana ashaka ubutegetsi Byarimana afite amushyigikiye nako dufite abadushyigikiye urabibona so kugabana ubutegetsi niyo solution yonyine niwo muti wonyine ku gihugu cyacu wo kugira ngo tube twarashobora kuba twagira ubumwe burambye umuntu n'umututsi tukabana abatutsi bari mu gihugu n'abahutu bari mu gihugu imbere tugasanga ari bazima tugahoberana tugasabana ubuzima bw'igihugu cyacu bukajya mbere ariko Kabarebe na Kayonga bahisemo gutangiza genocide ni nayo mpamvu n'uyu munsi njya ngumbwira abana ndagiye mbivuga mu cyama cye yuko ibi Kabarebe yaje kubabwira n'ukubarambagiza kandi babwire mu byumve neza n'ukubagaza n'ukubarambagiza kugira ngo namwe mushorwe mu ntambara za Kagame arimo gushora ku Burundi intambara za Kagame arimo gushora kuri Uganda kuko i Burundi bamatse bigubashaka mu byagaciro Uganda bashaka amavuta ntibashobora kubigeraho batakuyezo leta ebyiri Kagame na Kabarebe nta washa afite bwo kujya kurwana nabo babiri ngo bakure izo leta kugira ngo babigereho bagomba kwifasha abana b'abanyarwanda so aba bana n'abacikacumu aba bana b'imfubyi Kagame afite umugambi wo kubisasira so ibyo arimo gukora ni ukuboza mu bwonko kugira ngo agende abashyiraho yashyize base aho yashyize ba nyina aho yashyize abavandimwe babo kugira ngo nabo bo kuzagenda n'akabuto kabakomokaho urabyumva so ntashobora gushoza izo ntambara atabanje kubeshya aba bana ngo dufite ngo abantu ngo barimo gutegura za genocide ibabyumve neza haba Burundi haba muri Congo haba muri Uganda haba muri Zambia n'ahandi hose hari abanyarwanda b'abahutu hari abanyarwanda b'abatutsi bakunda u Rwanda bashaka imyindo y'amatwara kandi badafitiye inabi umututsi wari wese cyangwa umutu wari wese ari ibyo ngibyo bafitiye nabi ntago turi mumyi twebwe ubwacu urumva kugira ngo abantu bahoze mu nkotanyi b'abasirikare n'abasivili bagaruke bafatanye n'abantu bahunze igihugu muri 1994 nuko baba bamaze kugenzura nako ibyo leta ya Kigali ivuga ari ibinyoma icyo bashaka ni kubaheza muri muzunga ntihagire wize rundi mumenye ko uwo ni umugambi wa Kagame kandi nawo umugambi wo gwembera genocide ni ukubiba inzangano hagati y'abahutu n'abatutsi ndasaba rwose aba bana babyumve neza ba ARG n'abanyarwanda muri rusange ntibagwe mu mutego wo kumva yuko barimo guhangana n'interahamwe rwari urubyiruko rwa MLND rwajyanye n'irima ry'iyo leta nta nterahamwe zikibaho byumvikane kandi namwe rubyiruko no nyemba bwire mwibaze impamvu iyo abantu basabye ko iyo tuvuze ngo Kagame arafata amafaranga yakabaye ashora mu mishinga ihakaze urubyiruko arayafata akagenda kayamo kado amakipa fana ya Arsenal akayafata akatoroganya akayaha Paris Saint-Germain ama miliyari akaba atuma babana aho kujya ngo ajye kubwirwa ubusa ahubwo bahabwa ibishoro bahabwa akazi bahangirwa akazi bakore none arashyira mu bukene agashaka kubafatanya n'ubukene kugira ngo agende abashyire mu ntambara zituma bashira kwica by'abantu ukabatsembatsemba ukaba noneho ushaka no kubakurikiza abana bacitse ku icumu ibi ngibi nagahoma munwa n'urugamba twese tugomba guhaguruka tugahagarara buri munyarwanda akarugira urwe
arakabazo ngira ngo dufashe kumva bwana James Munyandinda nk'umuntu muri FPL aho James Kabarebe yabwiye rurarubyiruka ati mwebwe iki ni gihe mu gihe cy'imyaka 2026 kugenda hejuru ati natwe niyo myaka muri Uganda twagiriyemo mu gisirikari twumva yuko mbese yavuze ko kuva muri 59 urumva mbese abo abishyira mu waravuga ati abatutsi twahunze muri 59 abahunze kuko avuga base baragiye barabyara bati urubyiruko mu myaka yanyu ubundi rimo igihe kirageze kugira ngo mufate mukore ati nimugire banyura ndibindeba ni diskuri sana ya indi ya sindi kubwawe yabwiraga yahubira abahutu ibutare ngo batangire kwica mutangire mukore imyaka yanyu irageze natwe Uganda kuko ntiyavuze abi Burundi ntabwo yavuze abatutsi bavuye Burundi ntiyavuze bavuye muri Kongo na mu bindi bihugu no muri Tanzania yavuze ati Uganda ati natwe ku myaka yanyu ndiho twagiye mu ngabo dutangira gutegura umugambi wo kuza gutera Rwanda ati namwe nimuhaguruke Amerika umwanzi wabo kwa abantu bavuye mu gihugu muri 94 ndetse n'abandi basa nabo ngo bari mu gihugu ibyo bikaba ari abo muri FPL baciye mu bice avuze ko FPL ari abatutsi bahungiye Uganda gusa abari mu gihugu nabo abaciye mu bice ese uriya muntu hari ikintu yifuriza Rwanda kiza haba mu mateka ayaheraho agacanwa abantu bice haba abari mu gihugu akacanwa abantu bice abaryanisha gyewe ingira ngo afite ikibazo gikomeye kijyanye n'amateka ndetse n'uburyo abona yumva Rwanda bwana James Munyandinda bihereye kuri ayo mateka ya FPL agoreka nshobora kubisubiramo nubwo nari nabikomojeho Kagame nubu akabare bavuga ibintu yatumwe na Kagame bibyumvikane kandi niwe muntu Kagame abwira amabanga iyo afitanye na Matsibugu iyo bagira ngo bashyire mu bikorwa bagahita balaunching mobilization na strategy communication strategy bagomba gukoresha kugira ngo n'amaboko yo bifashisha mu kurwana izo ntambara z'amafuti ntambara zidafite inyungu Rwanda intambara zigamije gutsembatsemba abana b'u Rwanda ukora no bungubaje abanyarwanda igituro cy'abasirikare ibihumbi n'ibihumbi barwanye Kongo ya mbere n'iya kabiri b'inkotanyi nta numwe wabona abye baba babaye impfubyi abagore baba bapfakazi abana barakenyutse barashira bose abacitse ku icumu barahunze abamugaye babirukanye mu gisirikare ikintu mu gihe gisirikare umuntu bamukunda ari muzima yakomeretse bamujugunya nuko yemeze genda nabwiye cyane cyane urubyiruko so ibingibi kabare yavuze nge nabyumvise icya mbere ni ingengabitekerezo ya genocide yabibaga mu rubyiruko rwacu ni ingengabitekerezo igaragaza yuko yaciraga amarenga urubyiruko yuko abahutu barimo gutegura ngo izindi za genocide ibi byumvikane neza so impamvu arimo kuvuga ibi ngibi nuko arimo kubona imbaraga zihari hari ikintu yavuze ngo aho bagiye bahungira hirya no hino ngo baba integrated ngo barisuganya ngo barakora ngo bateye imbere ngo abana babo bariga ngo ndeba ibizamini by'umwaka byo muri Lesotho nkabona bansaba imana babimana babiza imana bikamubabaza urumva ariko na mateka subiramo kanongere mbibabwire igihugu cyacu icya mbere kibe n'aba genocide ibyo ndababwira nta gushobora kuba umujenosideri nta ngenga bito bya genocide ufite nta ngenga bito bya genocide spreadinga woza ubwonko bw'abantu ukuramo ibitekerezo bafite bakiye imitezo by'uburozi nkabiri Kabarebe yakoraga Kabarebe barabizi yuko muri mirongo itandatu inyenzi zateye nk'inshuro ebyiri niba nibuka urumva ziratsindwa inyenzi ni ba papa urabyumva bate bitwa ngo ni ingenzi baza kwitwa inyenzi noneho batsinzwe bigeranye cyo kimwe nuko abacengezi batsinzwe mu 1997 urumva
basubiye inyuma ariko FDR yagumyeho FRN yaravutse kandi none zivuka n'abatutsi barimo kuzigana kuko bamaze kubona yuko ibyo Kagame yababwiraho ntawo bitano ntawo bihuriye n'ukuri baza gusanga abanyarwanda bakunda u Rwanda bashaka demokrasi bashaka kwishyura ukizana bashaka kurenganza gukiwa muntu bashaka ubutegetsi bugendera ku mategeko mu gihugu cyacu urumva ntaguciye mu ijambo yavuze yuko ngo demokrasi mu Rwanda itakwiye avuga ko demokrasi kuri we ngo ari ukuzana ingenga bitekerezo mu gihugu avuga ko freedom of speech ngo mu gihugu cy'u Rwanda ngo nukuzana ingenga bitekerezo ya genocide ibyo na magambo ye yivugiye ubwo yes. Nkumva kabarebe nawe mudashobora guhuza nibuvuga ngo impamvu tutahuza rekanye kubwe ni nayo mpamvu ntashobora no kubana nabo bantu twahoranye na rimwe tukubera iki iyo habayeho freedom of speech nkuko yabivuze kabarebe bivuze ko abantu bavuga ikibari ku mutima bazi ko nawe uri bubafunge ibi tuvugira hanze y'igihugu twabivugira inyarugenge twabivugira hari ya Shyorongi twavugira Mutara twavugira mu Ruhengeri twavugira ku Gisenyi twavuga ubwicanyi nuvango habaye freedom of speech kabarebe na Kayonga na Kagame bakaba bari mu buroko kucyacya genocide yuko bahekuye abanyarwanda urwanda n'abanyarwanda yuko bagize bari abana ba ARG impfubyi so reka nsubire inyuma noneho ku ngero genatangaga kubera yuko abatutsi bari barahungiye Uganda Burundi Tanzania Congo nyuma yuko inyenzi zitsinzwe barisuganyije barabyara babyara batwebwe byara nabandi muri 90 twarateye urabyumva so nicyo kimwe nibyo naganiraga n'abantu ejo bundi nta gushobora na rimwe mu yudakuyeho impamvu zituma abantu bahunga igihugu cyabo ushobora kuzababuza gutaha mu gihugu cyabo niyo hashira imyaka ijana n'impamvu navuze ko nta na rimwe Kagame ashobora gutsinda FDR ntashobora gutsinda FLN ntashobora gutsinda inyeshyamba zose zizabyuka umunsi waro wose kuko impamvu ituma tutaba mu gihugu cyacu impamvu ituma dukurikiye twamungiye akaturogerayo akaturasirayo akatunigirayo niyo mpamvu ituma tugomba kumutinyuka ntabwo simunga wowe bagufata ejo bakakuniga bakakwica bakujyana i Kigali ntabwo bizatuma nciki intege ahubwo nzongeza umurego urabibona ejo ni wafata Matata bakamufunga bakamujyana i Kigali akora ibiki inshuro twakoreshaga mu kurwanya Kigali zikuba ibi ni byo tubwira urubyiruko uri mu Rwanda urw'abahutu n'urw'abatutsi bafatana urunana bareke bafatana urunana amenye yuko igihugu cyacu cyafashwe bugwate nabo bafashwe bugwate n'uyu munsi mifaka ifunzo kugira ngo badahunga inzara badahunga ubukene badahunga ubwicanyi barimo gukorerwa wa extrajudicial killing ni umunsi na uzembo n'abantu bane biciwe ngo urwamagana kubera ngo kuvoma amavuta mu modoka icyo ni cyacyo kicisha umunyarwanda really so niba mushaka kuvuga ni aba genocideri na batangije genocide yo muri 94 bari ku butegetsi kabarebe na Sebuja Kagame n'agatsiko kabo bagomba kuryozwa ibyaha bakoze aba bana ndabibutsa mbabwira yuko kabarebe igihugu yari yahungiyemo cya Uganda nicyo nanjye nari nahungiyemo cyo kimwe n'abandi batutsi bahunze FPR kuko icyo twaharaniye sicyo twabonye twatabaranye n'ibirura tutabizi twahetse imiki tugira ku butegetsi itujomba imikaka ibyo twashakaga aribyo kwishyura ukizana umudendezo w'abanyarwanda umwe bw'abanyarwanda byose Kagame yarabyishe ahubwo ahitamo gufata ubwoko bw'igihugu cyacu bw'abahutu arabademoniza abagira ba genocideri kandi ari we mu genocideri wa mbere jewe njabwira abanyarwanda nti Kagame na Kabarebe na gatsiko ke bakabaye ariyo babanje gufungwa Arusha mbere y'abandi icyo njya nyevuga zanagisubiramo ko ngifite na evidences murakoze mego Rwanda mbega abanyarwanda nyamara ibihe byiza twabikozaga intoki nyamara impunzi z'u Rwanda ziteguraga gutaha
n'amana imbabare nyinshi zari zigiye guhozwa nyamara abashonje bari bagiye guhazwa n'ukuri kandi byarashobokaga none nyamara abayobozi biteguraga kuyobora nyamara rubanda rwiteguraga kuyoboka nyamara gupfukiranwa byari bigiye miru na nyoni nyamara ipfundo ryari rigiye gutanagwa n'ukuri kandi byarashobokaga none nyamara imitima yari isubiye mu gitereko nyamara u Rwanda rwari rugiye ku cyizere nyamara inyota n'inzara byari bitubiye i Rwanda nyamara amahoro yari atashye i Rwanda n'ukuri kandi byarashobokaga none Papa bwapfukiranye ubushishozi igihugu cyose gicura imiborogo amarira n'amaraso gihimbira indi nzira mbega u Rwanda mbega abanyarwanda urakoze cyane reka duhe ijambo umusore Manirakiza Pascal kuko ngira ngo we afite n'amagambo yegereye ruya rugiruko nkuko bajya guhuza imyaka ruya rugiruko nyine kabarebe yashyiraga mu nyenga bitekerezo y'urwango yivangura moko yo kwicana ese Manirakiza Pascal aho yavuze ati urubyiruko mungana ruri hanze ruri kwiga rurimo kwiintegritinga muganiwe ngo ku kwiga bagakira mu bihugu bahungiyemo ati tugomba kubasangayo tukabacamwe bice tukababuza kuzagira ubushobozi bwo kugaruka gusangira namwe ibyiza by'igihugu hano nduva ari nkayo magambo yababwiye ati tugomba kubicirayo tukababuriza y'amahoro ku buryo batazaza hano ngo bagire icyo basangira namwe ndetse anongeraho muri iriya diskuru ye nayo n'amagambo yakabari bemvuga ati ntabwo mugomba kwemera gutegekwa n'abana b'abahutu ibyo ni amagambo ye yavuze amaze nyine kuba kwerekana bariya rubyiruko yigishaga neza umwanzi wabo aho aherereye ko ari urubyiruko ruri mu mahanga ndetse rufite n'abandi ngo bene wabo bari mu gihugu kandi ngo barushyigikiye ubwo yararangije abahutu bose abavuze ubwo wumva wabisobanura gute umuntu ubwira bari abagenzi bawe mu gihugu ko mwebwe mutagomba kubaho mwebwe mutagomba kwiga mwebwe mutagomba kugira ubuzima bwiza mu byerekeranye n'umutungo ndetse mudashobora no kubegera mu byerekeranye n'ubutegetsi ko ngo aribo bagomba gutegeka aho muzamurira hose yuko rwose mu rubyiruko rw'abatutsi ariko rugomba gutegeka wabivuga wiki bwana Manirakiza Pascal ya murakoze sinkunga biragoye cyane kugira icyo umuntu avuga kuri ibi ariko mu byukuri nge ndabwira kabarebe kandi mbwire na abasore yabwiraga aba bantu kuko kabarebe ni umugabo mukuru ariko mugomba kumenya ko kabarebe nk'uko umunyani ndabivuze ni umuntu ugize nuwayo cyangwa se abacurabwenge ba FPR baba ari abatutsi babaheza ngo ni muri FPR uve kuri aba ngabo b'abampolitiki cyangwa se n'abandi bose bari muri FPR uyu ni umugabo nakwita ishyano abagabo nk'abo ubundi usanga ari ishyano ry'ibihugu biba byaragushije cyangwa se ubwoko bw'abantu iyo bugize abantu nk'aba usanga ari kuri ahitire ravuka mu Badage agatuma Ubudage bukora ishyano kuko bitazibagirana ku isi rero akabarebe n'ukunguko ateye n'ukunguko ameze ni umwe muri wayo za FPR iyo mitekerereze ye niyo ngiyo nuko imeze ariko ndagira ngo mbwire aba basore uyu muyaga ntubatware kuko buriya mbere y'uko ibi byitwa abahutu n'abatutsi ubundi twebwe nk'abirabura turi ubwoko dushobora kugira imiryango bamwe bakaba abatutsi abandi bakaba abahutu abandi bakaba abagande abandi bakaba batoro ariko ubundi twebwe iyo urebye turi ubwoko nk'abirabura kugira ngo tuzabashe kubaho nk'abirabura nuko tugomba kuba turi kumwe ibi byose bitariho abakombo uko ibyo ni bande n'urubyiruko ntabwo aba bana amakosa bazakora bazitwaza kabarebe aba ni abasore bari mu myaka 30 hari n'abayirengeje abandi bari hejuru ya 25 kuko ni abari muri kaminuza kandi buriya uko wabonye bahagarariye abandi
ba Thomas Sankara bakoze ibikorwa bari mu myaka za 30 abantu babohoye Afrika bakoze ibikorwa bari mu myaka za 30 yemwe n'abadukoronije bakoroniza Afrika bari mu myaka za 30 rero nta kintu cy'urwitwaso na kimwe bazabona ngo babatekereza ko bari abana umuvandimwe munyanende yatanzuri yavuze ku ntera hamwe nayo wabivuzeho ntabwo abagiye muri wa muyaga w'intera hamwe ntabwo batanze excuse ngo tware abasore ngo oya abangaba ibintu byose bizaba ku Rwanda bizaba ku Banyarwanda bazabyikorera nk'abantu babikoze ari abantu bakuru ibyo byo rwose kibanze gisobanuke naho kabareke kuvuga ngo twarahunze turi integra ngo ntidukwiye ngo yakoresheje ngo yavuze ngo hari ijambo yakoresheje ngo useless aravuga ngo ubundi ngo dukwiye ngo ntabwo ngo kuba batangiye ibitekerezo ku ma social media cyangwa se mbuga nkoranyambaga mu Kinyarwanda tugahura nabo ngo biradukangura ngo ariko tugomba gukora ku buryo baguma ari useless ni ijambo ry'icyongereza ni kuko abantu baba ariko nta kintu bamaze bese bameze nka kura kwa bamoriki bamukeza bavuganye n'ababyeyi babo amfete nuko bashaka kurubyiruko twese twabahutu tuba tumeze rero kinagira ngo mwibutse asubira inyuma mateka cyane twahoze ubundi turabirabura dufite ubutegetsi bwacu abantu baraza abazungu buhanze bazi gusoma no kwandika bafite imbunda yemwe baramaze kugira za bomba atomike barafite ubuhanga bukomeye cyane bazi iby'icyuma cyangwa icyuma na virusi ku buryo bashobora kuturimbura bakoresheje virusi cyangwa bakoresheje intwaro badutwara nk'abacakara tujya mu migabane yose turakora imyaka irenga 100 ariko amaherezo kubera ko ubuzima twebwe tubukura ku mana n'abakurambere ntabwo rero kabarebe umuntu uvutse ejo bundi uwo kagamirwa dudirishi ntabwo ashobora kudukura mu buzima nibyo koko wakwica bumwe bagapfa nibyo koko watwirukansa isi yose ariko aho tugeze iyo tujya mu ishuri turafata kuko ubwo ni umuntu dukura ku babyeyi hari kuba tuzaba useless ibyo ibyo ntakabitegereze ariko hangana nashaka kubakiriya nkabwira aba bana bagomba kwitonda cyane abahutu n'abatutsi n'abantu babanye mu myaka myinshi kandi buretse ubu ngubu wenda abantu bashaka ko batutsi cyane ubu tugiye kureba buri wese bakareba abantu basanga n'abahutu ijana ku ijana n'abatutsi ijana ku ijana n'umwe ku ijana ugereranyije amateka yacu n'ubwoko bwabanye niba reka tumenye ko twomoka ahantu hatandukanye n'ubwoko bwabanye bugeraho nta bwoko bwari bufite akantu k'umwihariko k'umuco bisobanuye ngo ni abantu barongoranye ni abantu baturanye ni abantu babanye imyaka myinshi basangira byose urugero ubwo baba abantu bamwe rero ibikaba ari bababwira ni ibintu by'abaheza nguni ni abantu b'abaintelektuwele bagomba kubyumva ndakomeza ku bantu babiri kandi kindi mbwira abatutsi umuntu wese witwa umututsi cyane aba bacitse ku icumu bagakwiye kurema kwitandukanya n'aba bagabo bo muri FPR ku mugaragaro bakabikorera u Rwanda rw'ahazaza hari nk'abana babiri numvise njyewe numva ngize ubwoba nibaza ahazaza h'u Rwanda ukuntu hameze kandi abantu mwumve abasore na abasore imyaka 30 ntabwo ari abana n'abantu bahagarariye abandi hari uwitwa ngo Shema Tresor ngo hagarariye ngo cyitwa ngo Awuka ngo ni vice coordinator yavuze ngo urwo rubyiruko ngo rudafite ibitekerezo nk'iby'ababyeyi babo hari ukuntu buri aba FPR yasuzuguye abahutu igera naho rwose ibyumva irabyigisha n'abana bamwe biyemeje ko baheza ngundi barabyumva banabigenderamo ku buryo bumva ko kugira ngo Pascal aboneke neza nuko agomba kwitandukanya nawe n'ababyeyi be iki ni ikintu vraiment abana batutsi bagomba kwikuramo uko bicira hariya bavuga bati twarapfushije turabyumva mwapfushije tureba natwe dutera agahinda ntabwo ariko iyo uko mwicaye mukumva mufitiye pitiye cyangwa se ubuntu ababyeyi banyu n'ubwo rukundo mugira nirwo n'abana b'abahutu bagira ntabwo dushobora kwitandukanya n'ababyeyi ibyo ni ibidashoboka ikindi cya kabiri bagomba kwibuka ko nk'abanyarwanda twe mu gusenga ubundi umukuru mu bantu cyangwa se mu miryango ni umubyeyi uwo niwe uterekera yemwe uramuterekera yakora ibyiza cyangwa ibibi uramuterekera abantu umubyeyi wawe akugerera ibukuru nuko twizera uwo muntu ushobora kwitandukanya nawe ibyo rwose bagende babyumve
Ikindi rero harundi wavuga itongwe Emmanuel Uwiragiye ni president wa CRC yavuze ijambo rye gasuzuguro rigoye kwihanganira ku muntu uga muri kaminuza yavuze ngo ukayibana ngo atarayo mu Rwanda rufite organization nziza ngo kayibana ngo nabamukurikiye ngo yakoresheje ijambo rya gahuzu ngo baraza ngo bararutoba niko yavuze ndasubira amagambo yavuze ngo bararutoba ngo none ngo mwaragarutse ngo murongera murusubiza ngo uko rwahoze ubwo urumva ko kuba urwarwa ragize igihe rugategekwa n'abahutu arumva ko barutobye nuko barimo bigisha abana ubwo rero ngo nacyaje niko muje ngo abo bantu bashobora kongera ngo bayobore cyangwa se bagira uburenganzira mu gihugu cyabo ibingibi niba ari uku nguku urubyiruko rw'abatutsi rubyumva niba ari uku urubyiruko rw'abatutsi rubyumva ibi bagomba kwitegeka ikintu ibyo rwose babimenye ko ariko bizagenda kuko ubwo kwihangana kuzagirije kurangira ubwo nta kindi kizakurikiraho ubwo tuzaterana imikaka gisatura niba ngombwa tumarane ubwo nta kundi bizagenda tuzahangana kugeza ku wa nyuma ko nta gushobora kwibwira ngo abantu community y'abantu bazabaho nkuko kabare yavuze ngo badafite freedom democracy badafite freedom of speech badafite human right noneho ukanavuga ko bagomba kwitandukanya n'ababyeyi babo ibyo ni ibintu bidashoboka ubwo nta buzima abantu baba bafite biba bisobanuye ngo ubwo nta buzima baba bafite noneho njye nakurikiye speech ye yose yasoje ashimira umukobwa wa Colonel Rusatira ngo witandukanyije ngo n'abantu be ngo bagira naho bamuca ibi ntagomba kubyumva ntabwo uko byagenda kose iri jambo rwose kabari bazabyumvira n'abanyarwanda batekereza nkawe n'abitwa baheza nguni bose bazabyumva uko byagenda kose uko twasonza kose uko twahunga kose ntabwo tuzigera turya ibyo kujya byatekeshwa amaraso y'abacu niba dukundana iby'interahamwe zabakoreye mwego bye zakoreye ababyeyi bacu mwibuke ko hari abavandimwe bacu b'abahutu bapfuye badefanda mwebwe abatutsi hari abavandimwe bacu b'abahutu baje muri FPR barwanana namwe bagwa ku rugamba hamwe namwe hari abandi bari mu gihugu nk'umuvandimwe w'umunyarwanda bivuze bakora amashyaka ya politike barwana ku batutsi batakaza ubuzima bwabo ubwo rero ibi bagomba kubyumva bagomba abana rwose bave muri aka gasuzuguro kabarebe abashiramo kuko ntibizakunda we ubwe yabibwiriye ngo aho bagiye baratsinda barakora byerekane ko n'abantu ariga bagomba kubyumva abantu bazapfa Pascal wazapfa Munyani ndawe yapfa kuko buriya cyangwa Sankara gafatwa n'abandi benshi bahazi cy'urwanda n'ubuvandimwe bw'abahutu n'abatutsi buvuze ariko abahutu n'abatutsi bazahoraho kandi nta batutsi bazashira abahutu nta n'abahutu bazashira abatutsi urwanda ruzahora ari urw'abanyarwanda iteka ryose ibi rwose babishyire babyumve ibi byo kumva ko abahutu ari inyamaswa zisuzuguritse kuko amatungo yo nimbura bene yo banarayubaha bakayasasira bakumva ko ari ayabo ariko ikandamizwa ry'abantu rikozwe n'abandi bantu bagomba kuryivana mu mutwe nta Pasika hari mbabare ngo uke mu ijambo gacya ariko hari ikintu ngira ngo uvugeho urumva yego ndakumva nifuzaga yuko wareba ukuntu wasobanura nanone urubyiruko ukuntu urwibutsa ukuntu interahamwe zahizwe hirya no hino mu gihugu nyuma yuko leta y'abatabazi ivuyeho urumva nyamara zarashutswe n'agatsiko k'abantu bake urumva barimo abari bayoboye interahamwe ndetse banakuruwe na Robert Kajuga jyewe singiye kukubeshya sinshobora gutandukanya kabarebe na Robert Kajuga uyu munsi babyumva ariko nifuza yuko wafata nk'iminota wenda ingahe wibukiranye ubutse urubyiruko n'abanyarwanda ibyabaye ku nterahamwe zishyirwa mu magereza n'ibiki byose zifungwa zikora iki nyuma yuko zumviye agatsiko k'abantu bake nk'uko uyu munsi hari agatsiko karimo gushukura urubyiruko nk'uko byagenze ku nterahamwe
kuyabye rwose ndumva wadabisobanuye nani kindi kime kikindi uvugaho bazagere mu magereza babaho ubuhamya wenda bahure nabo nuko wenda nizo nderamwe nyinshi nazo zibera muri FPL so cyangwa se nabo zabyaye bibera muri FPL ko niwo bashobora no kubakeza nahoze ndeba nahoze nkunda nahoze ndeba umwe mu bakobwa ba mashinga witwa Kanarise niwe muntu ujya ujya kumuga nkoranyambaga bwa mbere ashinja adushinja ni sekarije arize colonel sekarije arize niwe wiriwa kumuga nkoranyambaga adushinja kuba abafite ingengabitekerezo ya genocide babana bacu ngo zaturutse ku babyeyi bacu icyo koze twebwe twabishinja ababyeyi bacu ntibabaye mu butegetsi cyagomba kubyumva babyeyi bacu nta muntu umwe bahemukiye ababyeyi bacu bagiranye ibihango n'abatutsi bamwe barabashaka abandi babashaka abandi babyarana muri batisimu abo ngabo bafite ababyeyi bemewe badaba bumva ngo ni bene ba colonel Rusatira aba ba colonel nibo bari bafite n'ubushobozi bwo kugira icyo uko bakora ubutegetsi n'abatutsi bagize igihe bagahezwa bahejwe bahejwe n'ababyeyi baba aba bana babo rero ubu nibo bari mu butegetsi nubirwo bahoberanye na bakabarebe aho bakareho bahindukira bagafata rubanda itari izi n'ibyari byo akabara bashinje genocide rero uru rubyiruko ruri hano rugomba kumva neza ko barimo barabashora ahantu batazashobora kwikura muvandimwe muzema tuti yavuze ati kabarebeje ubundi yashingiye umuhungu uko atagiye mu gisirikare ise si generali yamushingiye se ubu ntayoboye amakampani ayoboye amakampani ni umumiliyoneya namwe ho mwakarangije amashuri mukubaka u Rwanda abashinwa ubu ngubu baratekereza kujya ku yindi mibumbe baragenda nk'abashinwa abanyamerika baragenda nk'abanyamerika abanyaburayi bafite European Union barimo barahuza ibihugu byabo naho mwebwe numva ngo numvise harimo abiga amategeko abiga uburezi ariko ukabona umuntu arahagurutse uyoboye abandi akavuga ngo kuva ngo kayibana ngo nabamukurikiye baraje batoba igihugu yes baba bafite amakosa bakoze ariko se ubwami ariko abavana umukubwa ko bataza amateka ubu nukubera ko mutazi muzi neza mu bwami wenda muri iki gihe cyanyuma cya Rudahigwa na Musinga cyangwa se na Rwabugiri abahutu mu muzi bari abashefu cyangwa se bari abasushefu n'ibandi ntabwo umututsi yavaga i Nyanza akaza gutegeka mu majyaruguru akajya Gisenyi ntabwo ibyo mubizi ntabwo mubizi ko abahutu bahinze shiku bakabikora ubwo nibwo butegetsi mwumva ngo bwari bwiza Kayibanda ni intwari twebwe ku bahutu ibingibi tugomba kujya tubivuga ahagaragara aba bavandimwe bacu abatutsi bakabyumva kuri twebwe Kayibanda ni intwari yaraje kura ababyeyi bacu kuri shiku araza abaha uburenganzira abantu bajya mu mashuri ntabwo bazi ko hari ishuri ryitwaga indatwa ryigishaga abana b'abatware gusa Kayibanda yaraje mu tusonga bakene barazamuka baracuruza bagira amahitaje Kayibanda yaraje abahutu bajya mu ishuri bariga Habyarimana yaraje mu makosa hari amakosa bakoze twayavuga ariko dushobora kubafata ngo itubagira zero kuko nagamo si mutagatifu ubwami si ubutagatifu amateka yacu tugomba kuyavuga ukwari ubu rero ibingibi byose barimo aba bana njye ababana ngenda nenga aba bana cyane kuko aba bana bafate nibo bagakwiye kuba umusemburo aba nibo bagakwiye guhaguruka bakaba nkasankara bakaba nkaherimani bakaba nka Munyandinda ubusaba abantu batekereza ko bakunda FPL kuruta Munyandinda wayihaye ubusore bakajya mu gisirikare kubwira ngo amaze imyaka 17 arara rwantambi ubu abana bafite imbabazi kuruta se Munyandinda urwara rw'abanyarwanda nge na Munyandinda yawe umututsi nge nkawe umuhutu ibyo si ibidutandukanya ni ibikomeza u Rwanda ntabwo kuba Munyandinda bagira umuco wabo ntabwo kuba Munyandinda bagira ururimi rwabo ntabwo kuba Munyandinda bagira igihugu cyabo abatutsi dusangira ururimi dusangiye umuco icyo kintu uvuze kirakomeye cyane Pascal ahantu aho mu banyeshuri muri urwo rubyiruko yagaye Kayibanda ngo batobanze igihugu cyacu ibi ni ibikwereka yuko habaye icyo bita brainwashing bogejwe mu bwonko bakurwamo cyangwa se banga kubaha amateka y'ukuri babashyiramo uburozi bw'ibinyoma ubundi se n'ayahe mateka umuntu w'umujenosideri urangwa n'ingengo y'itegezo nka Kabarebe cyangwa Kagame baha abanyarwanda ikintu cya mbere ntago bigeze bafata n'umwanya wo kubwiza abanyarwanda ukuri ku mpamvu ababyeyi bacu bahunze muri 1959
urabyumva kugira ngo habeho icyo bise ngo ni revolution ya 59 ntago byikoze ntago yakubise nk'inkuba ni revolution yabaye yabayo kubera ingaruka z'ubutegetsi bwo twitaga ubwami absolu bwamaze imyaka 400 aho igihugu cy'uruga n'agatsiko k'abatutsi babiru batageze no kuri bangahe urabyumva ariko gashyiraho umwami kakamwica cyakamukura giye gashakiye kugeza ko aje kuri kurete yo kucuncu ntabwo yigeze babwira uburyo abahutu bahejwe kugiye cya cyami abahutu bagiye bicwa abahutu bagizwe bagaragu ndetse n'ubutegetsi bajyagamo babahaye nk'imyanya tuvuge y'ubutware bw'ubutaka byabagari nko nk'uko uyu munsi Kagame nawe afata imyanya y'ubutegetsi akayiha umuhutu gusomeye kuba igikoresho cye urumva ni ukuvuga ngo ikindi najya ngo ndankunganiye nuko Kayibanda ntago yigeze anarwanya yuko ubwami buvaho mu ntangiriro yashakaga yuko we nuvuga ishyaka rya Parimahutu ishyaka rya Prosoma ishyaka rya Raderi bashaka ubwami bwivugurura dufite n'inyandiko y'amateka y'igihugu cyacu igaragaza ko basabye ko mbere y'uko independence itangwa ubwami bugomba kubanza bukemera buka ubwami bw'icyubahiro gusa ntibugire uruhare mu tegeko bw'igihugu bukamera nk'ubwami bwo mu Bwongereza bw'ubwami bwo mu Bubiligi niyo gihugu bwabiyobowe n'umwami wiza n'uyu munsi wari ubukuriye so inyandiko yari basinye mu mashyaka yari amashyakane basaba ko avaho Karinga basaba ko avaho ubwiru n'abiru basaba ko umwami asigaraho ari w'icyubahiro gusa abaturage bakitoranyiriza abayobora binyuze muri demokarasi ibi abayiru barabyanze bitera umugeri bavuga ko ntacyo bapfana n'abahutu ko bo ari abo gutegeka yego revolution yarabaye yari ngombwa ko iba nubwo nayo yakozwemo amakosa ibyo ngiyo turabizi ko amakosa yabayemo ariko n'amakosa yabayemo ntushobora kwageranya n'amarorerwa akozwe n'agatsiko k'abajenoside rekaye ku butegetsi bwacu kuva mu 1994 nta nubwo amarorerwa yakorewe igihugu cyacu na Kagame n'agatsiko ke yigeze akorwa n'imyaka 400 akorwa n'abami cyangwa akorwa na leta ya Kayibanda cyangwa ya Habyarimana leta ya cyami leta ya Kayibanda leta ya Habyarimana dufite byinshi tuzinenga dufite na byinshi tuzishimaho urabibona ndaguha nk'urugero ku gihe cy'ubwami tugomba gushimira ubwami buri gihe yuko bwasigasiye umuco nyarwanda ubwami nibwo bwaremye igihugu cy'u Rwanda bukoresheje abahutu n'abatutsi byumvikane ntabwo umwami yigeze avuga ngo agiye kwagura u Rwanda wenyine yafatanyaga n'abahutu n'abatutsi kandi mbere yuko habaho ngo umwami umwe w'u Rwanda w'umunyiginya hariho n'abami hirya no hino mu Rwanda hose b'abahutu urabyumva ariko hagiye habaho gukonkaringa kwica no gufata utwo duce batugiye igihugu kimwe so imiyoborere mibi ya cyami dushobora kwisubiramo ntanuwakwifuza igaruka mu gihugu cyacu ntabwo wafata rero umuntu wazanye demokarasi nubwo habayeho yego kuba abanyarwanda icyo kimwe cyaciriwe hanze nkatwe ababyeyi bacu bahunze tukavukira amahanga ariko igihugu cyacu cyasogongeye ku kintu cyitwa demokarasi kandi abaturage batarajijuka abaturage bakiri inyuma mu bijyanye n'amashuri ariko wabasha gutangira kwiga ko umuturage umuyobozi atorwa kwizo rwabaye kuri 1994 Habyarimana ajyaho na Habyarimana mu miyoborere ye yose abantu bamunenga ntabwo Habyarimana yigeze yambuka imipaka ngo yice abatutsi bahungiye hanze ngo dusangeyo ngo dukorere ibyo Kagame yakoreye impunzi z'abahutu muri Congo ngo agambane na hase ngo impunzi z'abatutsi zakubuhunze ntabwo yari bibaho urabibona ni ukuvuga ngo jyewe iyo abatutsi bari hanze tumenya ko nyuma yo gupfa kwa Rwigema Kagame azanye imigambi ye akayiduhisha
akabeshya abatutsi bari hanze, akabeshya abatutsi bari mu gihugu imbere, akabeshya abahutu bari mu gihugu imbere, akagera ku butegetsi akabona kwiyuburura akabigaragariza, akabagaragariza ko wa mwambaro wambonagamo atari wo mu byukuri yari afite. Urabibona, kugeza uyu munsi iyo tumenye ko Kagame yari afite imigambi tukiri hanze mahanga mu Rwanda, dutora amubwiye ngo genda ubage wifashe, kuko nta nyungu ni mwatutsi bari hanze barafite yo kugira ngo abahutu bari mu gihugu imbere n'abatutsi bari mu gihugu imbere bashire. Ntabwo twabangaga n'abavandimwe bacu imyaka irenga 400 abami bayoboye u Rwanda, abahutu n'abatutsi wabivuze wabivuze neza Pascal, barashakanaga, hariho intermarriage, urumva, ku buryo n'ubu ngubu hariho DNA n'ubwo nziko bidashoboka yareba ngo umuhutu yamenya ngo uyu ni umuhutu uyu ni umututsi, na Kagame ushaka gusanga wenda ni umutwa n'urugero wita umututsi kubera ibiki, urabyumva? So icyo nshaka kuvuga jyewe nuko mu by'ukuri abana b'urubyiruko niba kandi bari no muri kaminuza bagomba kuba good brainstormers, good analysts, niba general nakwita ko ari general nabwo wabaringa nka kabarebe aza akababwira ngo uburenganzira bw'ikiramuntu nibwe democracy ni kenewe mu gihugu cyacu, freedom of speech ni kenewe mu gihugu cyacu, niki mushaka kumva kirenze icyo? Niye habayishe ni icyo gihugu ninde muntu wakibamo really Bwana James Mujyandinda petero nkuru nzitanga n'abatavuga rumwe nawe bakajya ku radio bagasobanura ibazo by'igihugu asobanura abaturage babiguraho, Uganda bikabuko, Kenya bikabuko, Congo bikabuko, kuki bidashobora kwiwacu mu Rwanda? So muri make je navuga nti nibisubireho ahubwo jewe icyo ikindi kintu na kubaza wenda Pascal cyangwa Bwana Matata rya rubyiruko, kuko ubu nirwo dufocusinzeho mu rugeranya mute mwarufashe iki kugira ngo rwe kugwa mutego w'urubyiruko rw'interamwe za MRND zaguye mu mutego zaguyemo, kuko niho birimo kugana, ndababwiza ukuri niho birimo kugana, barashaka kwakoresha genocide baramariye ababyeyi. Iriya brainwashing nkuko bivuga James Mujyandinda ni Pascal bana yakiza gifite ijambo, ndagira ngo mvuge yuko iyo James Kabarebe ashaka kuyiha igisobanuro yishingikiriza kugahinda kabari yabana kuba barabuza ababyeyi babo bari yabana, ndagira ngo bumve ko hari nabandi bana b'abahutu babuza ababyeyi babo imiryango yabo yacitse, abo bana bakaba barabuza ababyeyi babo ari impinja ari uduhinja, abo bana bakaba bari mu mashyamba bari hirya no hino, ndetse bakaba barageze muri ibyo bihugu bya Mozambique muri ibyo byose yavugaga. Ese Bwana Pascal Manirakiza, wabwira iki bari abana ruya rubyiruko James Kabarebe ari kwinjizamo urwango ahereye kuri ako gahinda kabo, wababwira iki ugereranije n'agahinda k'abandi bana nyine bari kubangisha nabo bafite agahinda kuko biciwe ababyeyi babo, kandi ababiciye ababyeyi babo nabo barazwi, wababwira iki Imana yakiza Pascal? Ya murakoze cyane birago abana igice nababwira mu bavandimwe, icyambere bagomba kumva ko nabavandimwe bacu kandi agahinda kabo turakumva, ntabwo tukumva gusa nk'abantu bakarebeye, ahubwo turakumva nk'abantu batakaje ababyeyi, inshuti, abavandimwe kandi bishwe n'inkotanyi FPR, bapfa barishwa turababura, hari na benshi, hari n'abantu benshi, hari imiryango yazimye rwose barafunga barakinga, rero bagomba kubyumva gutyo bakabyumva bakumva ko nta kishe umututsi ngo gisiga umuhutu kurwara rwabaho, hakisha umuhutu ngo gisiga umututsi ibindi bishoboka, kuko ni abantu badashobora gutandukanwa. Rero abangaba bo bagomba kubyumva rwose bakabishyira mu mutwe, ntabwo inkotanyi zaje n'abantu b'abatagatifu, ibanki imiryango warazimye,
Ndarega nuko bo bafite aho bicira bagaterana bakarira ntibakabona abantu bagenda mu muhanda batarira ngo bumve ngo nukubera ko bishimye yababuye ikabare bagiye yababwiye kibaho ngo arahanyuze ubashaka yashaka ku gusobanura impamvu bishi impunzi kibeho ngo bagore ngo bakabumenaho ibikoma ngo kamena ibikoma ngo bagatwika abasirikare ngo bari ku convoy ariko abantu bari bafite igikoma buriya zira muzari ziri cyo zari zifite igikoma cyo kumena noneho ntabwo birabihumbi byaguye kibeho byarimo abagore abana byarimo ababyeyi abaga abana bakuru bacu ntabwo rero kubona mwebwe mugira gutya mugashingura mugakora ibyo mukora mugahura gutyo mukanaganira mukabona amahirwe yari umwanya wanyu wo kudutekerezaho twebwe dutatu tutagize mu mahirwe icyo kose ubwo kandi bakagome bakamenya ku buryo uko mama wanjye uko yaba mwiza kose ntiyaba mama we cyangwa ntiyaba mama wawe uko mama wawe yaba mwiza kose uko yabigitangaza ntiyaruta mama wuriya cyangwa se mama wanjye noneho ahubwo tukajya hamwe twebwe nk'abanyarwanda tugatangira tukagira imitekerereze iri hejuru iyi ni imitekerereze iri hasi hari ikintu umuvandimwe w'umunyarwanda yashatse kuvuga cyane ni uko wenda tutagishizemo imbaraga cyane kubera ko ni wenda cyasaba umwanya mwinshi ikintu cyo kumva Kagame na FPR n'abantu bambatse ibihugu bagomba kuvuga barana abantu bambatse ibihugu ntabwo buriye zasenye zipfa gufata abantu kuriya ngo zibashire ku butegetsi zirabantu zikabateza abantu babashinzwe imitekerereze bakabashira mu bihugu nkariya kugira ngo bazabakorere niyo mpamvu ubona igisirikare kuvuga ngo FPR igakora ibyaha bitagira umupaka ikagira abajenerali nka bariya ariko ukabona barafashwa ntawe ubavugaho barana abantu bari muri kariya karere guhungabanya umudendezo wabirabura na Afurika ubwayo mutazigira yiyunga bagahoza bakadoza muri conflict gutya ugasanga abana nk'aba bakabaye bakize bagakorera igihugu cyabo ahubwo ni bafite imitekerereze yo hasi irutwa niyo abantu batigeze bajya mu ishuri so rero aba bana vurema abazashoboye kubyumva kandi abatutsi vurema ni inkingi bene wacu w'abatutsi bashoboye vurema kuvuga bafite uruvugiro bahaguruke bitandukanye n'iyi myumvire iyi myumvire nta nijyanye n'u Rwanda inyumvire ntigirira abatutsi iyi myumvire vurema ntabwo igirira abahutu ibi abibeshya ngo abatutsi ngo hari umututsi uzakura inyungu muri ibi baribeshya cyane rwose baratekerereza hafi murakoze cyane turi kugenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu kuko amasaha ari kwihuta ngira ngo dufate ijambo mbese risoza ariko dusubiza ibibazo gyewe serosi gyewe abanyarwanda twibaza bikomeye cyane kuri iriya ngengabitekerezo nyine nk'uko yigishijwe na General James Kabarebe bwana Joseph Matata wakurikiranye ikiganiro cyose niba ntibeshya ariko hari ikibazo gikomeye cyane zikuri impimanyi y'uburenganzira bw'ikiremwa bw'umuntu ariko iyo wumva umujenerali w'igihugu uri mu butegetsi ukora muri presidence ufata icyemezo rwose